Ndabasuhuje bakunzi b'ikiganiro cya YouTube channel yacu yitwa Amazina Live, njye mugiye kubana ni Yvonne. Uyu munsi nabateguriye izina ryiza cyane rihabwa umwana w'umuhungu ari ryo Bigwi. Gusa gukora subscribe, share ndetse na like kugira dukomeze tuzamurane, twungurane ubumenyi. Reka turebere hamwe noneho ubusobanuro bw'izina Bigwi. Bigwi ni izina rikomoka mu Kinyarwanda, rikaba ari izina ry'umuco nyarwanda, rituruka ku ijambo ibigwi. Risobanura ibikorwa by'indashyikirwa, ubutwari cyangwa ibikorwa by'amajyambere n'ishema. Bigwi risobanura ufite ibikorwa by'indashyikirwa, uharanira ishema n'intsinzi, umutware ukora cyane, wubaka izina ryiza n'icyubahiro. Mu buryo bwimbitse, Bigwi akunda kuba umuntu ukomeye, ufite intego n'icyerekezo, ntacika intege kandi iyo yiyemeje ikintu agikora kugeza agitsinze. Afite imbaraga zo mu mutima n'iz'amarangamutima. Bigwi kandi akunda ukuri kandi akanga akarengane, ni umuntu uharanira ko buri kintu cyaba mu mucyo, akunda kuvugisha ukuri no gufasha abandi kubona inzira nyayo. Bigwi yifitemo imico y'ubuyobozi, gufata ibyemezo, kumera ibibazo no kuyobora abandi mu mahoro, ni umuntu ushobora kuba umuyobozi mwiza cyangwa umuhuza. Nubwo asa nk'umunyembaraga, Bigwi afite umutima w'urukundo, afite ubudahemuka mu nshuti n'urukundo, iyo akunze akunda by'ukuri kandi ntajya ahindagurika. Bigwi akunda ukuri, ubutwari ndetse n'intsinzi. Bigwi akunda kuba ayoboye cyangwa afite inshingano zikomeye. Bigwi akunda kuba inyangamugayo kandi agatinya Imana. Bigwi kandi akunda kuba afite ibikorwa bifatika kandi Bigwi agakunda umuryango we, inshuti ze ndetse n'ubumwe. Nyuma y'ibyo kandi Bigwi yanga ibinyoma n'uburiganya, ruswa cyangwa abantu batagira intego. Yanga abantu b'abaswa, yanga gutsindwa cyangwa kubwirwa nabi, gukorerwa amanyanga cyangwa kwamburwa icyubahiro. Yanga umuvurungano mu bantu batubaha abandi. Muri make, Bigwi ni izina ry'umuntu w'intwari, w'imbaraga kandi w'icyubahiro, ni umuntu uharanira kuba indashyikirwa, akunda ukuri kandi ashaka gusiga izina ryiza mu bandi. Ari mu bantu aharanira gukora ibyiza bigaragara kugira ngo bazibuke ko ari intwari cyangwa bazibuke ibigwi bye. Ba Bigwi kandi bakunze kuba ari beza ku mutima, banakeye ku maso. Izina Bigwi ntaho rirangiriye, mbibutsa gukora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo dukomeze tuzamurane kandi tuzajye tubana umunsi ku munsi. Murakoze, ibihe byiza.